ngiye kwihimura ku ba ex arahungu bose arahungu bose bantirese bakajya bahirirwa bahanikira namakuru amaturu batageze kuno kumushigenda gatsi rero bagucu gusa baguhererekana uva ubwire abahungu bose banerese bose mbonye umugabo barenze hejuru y'inkoko arisake cyangwa hejuru y'iki hejuru y'isake hejuru y'inkoko arisake isake sijya hejuru sinza aya mafiro muri aba bazava Uri? Ubaziki barabana musaza ndumusaza w'umutsei umba kumenya abana abarera muri Kristo Yesu abarera mu kinyabupfura abatoza uburere kugira ngo ejo bazabe abanyarwanda kazi bejo heza hasa muse wewe ni wari wana bakobwa bawe ndakina kumusaza ese urakiranye ese kumbono ese uri marene cyangwa Ndiwa nyine ngoze ko mbono umuse nta mugore akingere ga n'umuntu eh ni turamaninga twe bari kumfata aka video bazashira muri behind bari ngo menye sobot aya magambo reka sinoka kuyifata okay okay boss ngo sira kwa n'ugenda na okay na Ariye araza kureba mu rugo rw'umuntu. Kani muta? Ari akuri kira kiraro hari. Araruguru. Hano kuri cyo kiraro ahunga. Tafiyo. Kani muta? Ate nyira gitarira ri. Umva kepo. Dukene nyine abantu bamwe basohotse mu hano. Abandi baturuka hari. Usiri kumana kuri cyo tambera marene burya nawe nagoroye. Hano kuno ari kumwe. Uzikono ngende kubishaka. Reka bamanuke hari. Nibaza bahure nabaje hano bahagarare gutya ubufite abahano gutya nabakorwa urabanza wibasira umwe wibasire n'undi cyari kashikash ubwo yamaga iki kashikash wera gutereta muzabana none uramuje kutagira se ko ubaye umuntu utagira igare ubu mushakire wumva ufu uzabuzaki mabuno ngo yihene hatu darongo umva ko bavuga ubunwa bwanyu bunyabwanyu darongo washi kwanda shafe ngongo bishishito ayo heza kurongo kwa kwawe ibi zete zete ngo amapfumba afu niba na mapfumba afu na mapfumba afu hanjye
Urenge ikigitimbo.
I'm going to go to the house.